Hello guys, nitwa Papa Gikomango mu Muyahudi official na mwenye Made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Kibwe ni Vumasi TV bagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye niho hantu tujye kujya dukorera amashow nka yangaya icyo bita show lax turebe ukuntu abantu bazajya babyakira ukuntu abantu bazajya babifata ese iyo turi kugendana ira myenda n'ihene turi mu muhanda abantu mu byakira gute mu bibona gute ese bizabamarira iki muri rusange n'ukugira ngo tubereze amashow kugira ngo mubashe kuruhuka mu mutwe nibyo bintu twabihimbiye murabona ko uri yari umuderi mwiza cyane twagize gahunda kugira ngo tukorere abanyarwanda muri rusange turabakunda cyane uyu munsi rero twabigerageje twabikoze twabonye abantu mu muhanda ukuntu batwishimiye muzajya mugenda mubibona ubutaha noneho muzatubwira ahantu muri comment tuzajya tujya mu gace tuzajya tujyamo tukabikorerayo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza every day tukubasho icyo nababwira kora subscribe ubundi ibindi uzabishinja imana.
akamaro. Thank you.